Vursa ndavuga nta bukwe bwabayeho n'igihuwa. Nese ubwo kurumwabeshye abantu babatwerereye ubukwe bwanyu. Nabantu benshi bankunda yose bari bazi uko mfite umugore. Ko kiza mu mutwe twari dufite filime. Ubwo urumva bataragutakarije icyizere. Oya n'uno mugore nzashaka nzamubereka urumva nubere kinyawe none numbwira ikintu kizatuma rero twizera no ko ibyo bintu biri kutwereka ari byanyabyo ubu ngenzi gari n'uturururimi no muri shooting eh toute la vérité n'est pas bonne à dire ukuri kose siko kuvuga n'est-ce pas toute la vérité n'est pas bonne à dire mais la vérité blesse c'est parce que la vérité blesse Kutinene ndivanga kumutima kondu musoda nimba nawe wiyumvamo kuru musoda kabufite karachini kove na para tuzaguchamande turashiguma ndagize ngwagiye kujyamo kaka boro kagucya ka ikayitsi iki tu akano kagucya ndagize ngujye ugashira nyarudindiri se ko nuko ya nyarudindiri numusika Yes, rekano ngira ngo wereze ikazo wako subscribe ku Murava News umunsi ku munsi gatano kuri gatano. Mimi naitwa T Blaze nanone T-Boy T-Busege baddest body boy mo class. Yakubo but the top ambassador sound the national the mic please while listen your blessings over blessings. The top hustler Mr. Hambaman mwe tushaka no muhungu wasoza mafumisha. Na bono the mic mushaka onye na kaso mutwe mwa Rwanda. Weba kwitanga iki? Byandike muri comment. Sinja muri imigozi impambira uyu munsi nahambiriwe na yaka mwana aka mu diaspora. Sasa rero mbabwire mwe abantu. Uramutsugiza amahirwe ukabona umugore w'umudiaspora akagukunda warya neza ukambara neza ukarya icyo ushaka murabona tudatangiye kubyibuka kuri sawa sawa uramutse ugize amahirwe ukabona umugabo w'umudiaspora nka yakamwana ngiye kera babwira cyo gusa babona ko Texas umugore wa Kiroso yaje avuye USA ejo mundi twamwakiriye Girito Hotel tuma bigeri azana n'amadorari tujya kuyavunjisha hano nyabugogo ubu turi kurya amadorari tumeze bien dorari baba haya nkayaka dorari igeze kurangaye ubya 100 dorari baduhaye 125 ari menshi arabahenze 100 dorari none wewe uri kuvunjisha kuri 100 dorari nayo ngayo nta no guzi kuvuga 100 dorari 100 dorari vuga 100 dollars 100 dollars eh umuntu ari kuvuga ngo 100 dollars kwaza we hazagize umuntu ndemera ko kama ku madollar koko hazagize bugibuze umuntu ndemera ibaze ko nta muntu w'umudiaspora nta muntu wo hanze ntagura kuri ku madollar nta muntu wo hanze uranyoza kudufaranga byibuze mvuga ati byibuze de bone izanyu gutiza word limited kwaza nuko bazaza nuko n'amimiro zanje baba bafite cyo kuyafutira kuri Western Union cyangwa se umuntu akakorereza ari USA akagusa icyo bita old limit amafaranga y'amadorari kubara ariko yakabaranjya nibaza uramutse nuramuka upanze gahunda kuvuga ngo ushyize hanze invitation wenda ufite ubukwe sibyo je nibaza ku bantu benshi cyane bazagutwerera cyane cyane bo hanze yaka uba wumva mu byukuri oya ngewe amafaranga uzabona hantu yashyira ndamutse mbonye nk'umugore neza dukora ubukwe nyabwo abantu bamafaranga ni benshi cyane n'abanyarwanda bari hano ubwabo bamafaranga nge nshatse umugore cyane n'umuntu n'abanyamerika bamamagara n'abanyarwanda bari hano akaburateka washatse umugore tukagutwerera koko se wa mugani ariko ikibazo cyawe ari abanyamahanga bankunda gusa n'abanyarwanda hano mu mujyi wa Kigali no mu ntara za Rubavu ku Kibuye za Gikongoro hose barahu akari ubukwe twigeze kubona wanambaye n'amakote n'iki kera buriya bwanje na Keza bwari ubw'igihugu ariko ibaza ko mwari amafaranga y'abantu sha uzi Keza amafaranga yariyeho mwari amafaranga y'abantu ngo barabatwerereye amakuru ndayafite Keza ni wo waryaga amafaranga parce que njyewe ntago nari nzi ibyerekeranye na YouTube kuko iriya planka twakoze y'ubukwe bwa Yakana Keza tujya ni butare dukora hani mu tujya gusura wawo ndi bita Samsung cyo giye nabanaga no bita Vidi Frank ni wari manager wanjye cyo giye so imani mwiruko ridashira Vidi Frank twara abanya aba muri covid turya rimwe ku munsi
mbana na Vidi Frank turwa dukorosinga mu mujyi wa Kigali Kacyiru eh burangiye iyo nibutse ukuntu keza yagiye arya amafaranga adusanga mu butumwa bwo France washe kubimenya ryari nagiye mbimenya basi akabagiye bama makuru bakamubura ati nyamara yaka ura mukobwa ari kurya amafaranga menshi kubera iyo content y'ubukwe sibwo nahise njya kwa yago nka bidivorsa ndavuga nta bukwe bwabayeho n'igihuwa n'ese ubwo bazikuru mwabeshye abantu babatwerereye ubukwe bwanyu nabantu benshi bankunda yose bari bazi uko mfite umugore kwa kiza mu butumwa bwo twari dufite filime ubwo urumva bataragutakarije icyizere oya n'uno umugore nzashaka nzamubereka urumva muberike nyawe none numbwira ikintu kizatuma rero twizera no ko ibyo bintu biri kutwereka ari byanyabyo uzabaze na ba mani bubayago babo ko barabuze yego Vidi Frank sha man Vidi ko Vidi Frank ari umushuti wa bya danje tumwe bugufisha ko navuga kwa Sia nkajya kwa Vidi nkava kwa Vidi nkajya kwa Sia nava kwa Sia kwa Vidi Frank cyo giye twakinaga twakinaga filime Gatarina kwa Vidi Frank dukini yitwa ubutumwa bugufi ese iyo utekereje ugatiza nk'ibihe wenda wagiye unyuramo uba wumva ari nk'ibihe bihe ukumbuye ukavuga ati wangarurira bino bihe wangarurira bino bihe bikagaruka imbere yawe hari igihe nyamvuga ati mana nubwo wenda imana yatwaye Vidi Frank ngiye na Vidi Frank nubwo twari dufite ivatiri ishaje kwa abantu baranaza ngo mufite ngo akavatiri gashaje ariko yari imodoka twayigendagamo amasaha yose n'imbi Nyamirambo tuve tuza n'agasaru agasaru waranzi hari undi mukobwa twakoreye ku gasaru nabamereza $100 aba muri Kenya gutya atakira $100 wayakoresha icyo amafaranga rero harya yitwa ndera Nakuzi mukobwa wigeze kuririmbana na Bruce Bino duba. Asigari mu Rwanda araje. Bamwita Sani. Stego. Wabe kura mu bita Sani. Gize kuri wakoresheje iki amafaranga? Niki? Uki mafata $100 wakoresheje iki? Nuza two stories yaje. Reka se mbanze mubwira $100 nari. Nyimara gukubitana na Shadibu sasa. Shadibu agwayaga. Shadibu na Muchomante. Muchomante yamwita $100 direct. Mucamata ndagusuza Texas amadolari yawe nubwo inda yayanyibye. Wuki? Byagenze gute? Inda yarayanyibye ishaka kugisoza. Gute se? Mwajyanye mu kabari aragucomora iyo story yagenze gute? Da yitwa Florence ibara kugisozi narasinziye iti nyiba $100. Ntara nayavunjisha. Bari bari ku 90 nayanze ndi kuvuga nzayavunjisha koroni irangiye nyarige neza. Inda yarayanyibye. Bakwaga 90. Bari bari kuba 90 kuvuga ati bemu ndetse ndayanga ariko munyumvire bari kuba 90 urangije bivuze ngo naduki wari uratubuze sha mucomante we sha kudeshapo kabisa niwe namuje na Shadibu ako Shadibu rawunda yego bari kuna mbise bizu ara yole shabara shari yakawe ya na mabujama akabizu nabwo abone video se asiya nawe yamuse bizu akintanga igicumbi ari kumwe na Mani Break Selage bakizwe giye nabagi byumba ngo akanyanga narabirindutse bo mwambi byumba asiya baraje tura dukoranya interview bizu direct balaisa minge egwiki ari mu bantu bambere ari mu boss redi bambere wa Samuri Hobbies akurereba kuvira ngo mabuja nkubite bizu Shadiba nkubite bizu n'abandi bakobwa benshi cyane shamara ese kuse yakandi shaka kukubaza ikibazo abakobwa bakobwa bagukunda wowe bifata gute ubona iki ari impamvu ibitera oya ngewe abakobwa sinzi impamvu bankunda ngewe ariko nanjye ndabakunda pura nanjye nkunda abakobwa cyane yego n'aba mama nk'abadamu bateye neza bafite size iri very correct isi ya none tujya gushutinga isi ya none nshibira na Papa Sava jo bundi yanguriye ibiryo hano kwa Kito hano hepfo Papa Sava kuramwana ukamera muri Papa Sava yari umukameramani wacu kwa si muri Gatarina urumva ko Papa Sava antuka vraiment ndamushimira yaravuye nsanzana kwa Kito aravuga ati yak
ntibaguhe inzoga baguhe ibyo kurya nabyishyura amaze kugenda ibiryo mbivunjishamo inzoga direct iki eh kuhera vyati yakarago nakugura inzoga reka nkugurira icyo kurya waze uvunjishamo ibiryo direct yo ntanubwo we papa savararenze ntanubwo yigeze yishyura we yabwiye umukozi wahari kwa kintu vugati yakamumuhereza ibyo kurya ndaza nishyure fata imodoka yari igendera bari muri shooting amaze gutsimbura ibiryo mbivunjishamo petit mitsingi direct ubwose utarahombye oya ibyo ni byangahe petit mitsingi ni yangahe bazanye petit mitsingi enye enye kukura mukobwa yaravuze ati wowe reka we petit mitsingi niba arizo ushaka ngende aza kumufactira azana udupeti tune tunereke imbere tunaravuga ati ibana sicyagiye nari nanze kurya keke hano se sicyagiye nyamba ariko yagiye yarakaye ishahu inyambo inyambo namukuru neza yaje rero neza twari turi kumwe kwa Dani Vumbi turi kurya weekend hari kwa Dani Vumbi kumva mukuru umva mu kuva mu diaspora muri imisa ari kubafata neza ara ntsigatu buriya na nubu ngiye kuvano ku Murava News utebano kigisenyi tujye kumashyuza tujye kumashyuza tujye kuri gisamake iki kuri plage ariko nizere ko inzoga wazigabanyije nsiganywa mu rugero discipline ngakontrola icyo kunywa tukabanza tugashutinga nshimira na boss we kumashyuza urenze brasserie gato kidogo tukavurema isamaki isamaki yari ari gusira ubavira ryoshye gira ubutumwa ruhereza abantu bantu ba diaspora bashuti bawe njya mbona benshi bana abantu muri Michigan by'umwihariko aba petit frere banjye twabanye igihembe camp ejo hari abagiye kuza baturutse Michigan hari abandi bari Texas baturutse Kentucky tuziyakirira hano mu mujyi wa Kigali ejo bundi muri kwa karindwi n'ukwa munani zaba ndi kumwe n'abadiaspora gusa kurabona ko natangiye gusangira n'abadiaspora umugore wa Kiroso yaje murundi kazi mwiza cyane asubundi mbwiza ukuru ubungubu tuzakubona ratunjya kukubona ra sigaye niyakira Great Hotel hano mu Kiyovu Great Hotel shaka ya kamara no sigufite nundi sigaye noga no muri piscine hano kuri Great Hotel uje mu maso kya kubutuzi koga cyita swimming pool swimming pool nabakobwa babakobwa bamuri mu muroganana kubyara ari abakobwa bizano Great Hotel ariko vraiment suka ntujye tujya muri America ra mavuja madame Kiruso vraiment coup de chapeau sans sana kuduha ku madora so ndetse natushaka kukubaza rero sibyo hari ikibazo kindi ikibazo kindi ndi gushaka kukubazaho rero iki kimeze gute se ariko suka utinya ibibazo ubuye biterwa n'uburyo umuntu akontrola ururimi pasi cyari gishora kuvuga ijambo rikagucika hano ugasanga ujya humura ntago nakubaza usubiye rwiza ujya we ntago nakubaza ibibazo byadusubiza yo humura twari turiza hazi humura ntago nakubaza ibibazo nanjye byemeje kumenya ubu ngenzi gaye nkontrola ururimi no muri shooting toute la vérité n'est pas bonne à dire ukuri kose siko kuvuga n'est-ce pas toute la vérité n'est pas bonne à dire mais la vérité blesse c'est parce que la vérité blesse muga France ashaka peje. Nabonye muri kiganiro uri kuvuga ngo mu byukuri ngo ibintu byose ngo urabyujuje. Ni kiganiro kenshi ngo nakucyara ibiganiro n'andi macano yandi ukorera menshi ndagukurikirana cyane. Ati akenshi ibintu byose ngo urabyujuje. Tareke ikintu uri waburaga ari kimwe ariko nacyo ngo uri murakiga. Kise kandi discipline. Discipline yarananiye murabizi na no muri HCR n'ejo bundi ngiye kurira indege. Barambwiye ngo yakabanza ugira ikinyabupfura. Niyo mpamvu nazajya no muri Amerika ko ugomba kujya discipline ntago kujya muri Amerika ari agahato nta kinyabupfura ngira kandi muri Amerika bashaka discipline nta kinyabupfura ngira nta muzungu wanyobora njyewe jamais de la vie ujya buretse yaka buretse moi je vous dis la vérité ntago ngiye najya kandi watwemere kuri kuyiga watwemere kuri kuri discipline iri kuza nta kibazo moi je suis ici à Kigali ndi hano mu mujyi wa Kigali panova mu muzungu njye azamagarira hejuru ari kunkoresha USA nge bandasa izina ry'Imana nge ngeze USA ntabwo namara kabiri yakoze ikintu byanshimisha kumva guri hano ahita bandasa kumva guri umunyamerika nta kinyabupfura ngira ngewe
ariko mu byukuri kuzuma tuma turagana ibintu mu byukuri bikuzuma bifite inyigisho bifite inyigisho ari kuvuga ati mu byukuri tige discipline tonse kintu sanka wenda sanka aho nabuza ariko nange ndabireye nkavuga ati yaka mwana ramutse afite discipline akagira gukontrola utuntu twe kuko ni wa muntu ugira amahirwe menshi mu buzima niba hari umuntu ugira amahirwe nkaho yaka mwana agira uri umunyamahirwe ku mugabo ntuza uri antuza Joseph Kabila yego ni watubwiye ngo discipline avant tous discipline mbere ya byose parce que twari abasirikare ariko yakeka nkubaze ubona hari umuntu ugira amahirwe mu buzima we nkayo ugira cyangwa se nkayo wowe ufite none se ngewe kumva Joseph Kabila Kabange anyambika surete na second lieutenant second lieutenant mu 2009 ese uri serie iryo peta wararyambaye Je n'ai pas vu le CNDP, le Congrès national pour la défense du peuple. Tu as vu le FARDC, la force armée pour la République démocratique du Congo. Je n'ai pas vu le second lieutenant. Je n'ai pas vu le secrétaire de la Tongue, je n'ai pas vu le secrétaire de la Bouchard. Oui, je n'ai pas vu le secrétaire de la Tongue. Je n'ai pas vu le secrétaire de la Tongue. Je n'ai pas vu le secrétaire de la Tongue. Je n'ai pas vu le secrétaire Ese nk'uturimbo ajya guririmba bakavuga ati bahaje babita ngo iki muri kukitamaduni igitamaduni mfite ibanga ku mutima kondu musoda nimba nawe wiyumvamo kuri umusoda ukaba ufite karacini kove na para tuzaguca amande turashe goma mujya muzibyina se hakuntu mujya muzibyina Mujya muzibyira mukuntu nyine ukabyira ko kubita aka danse kabye cyangwa nta danse bigira ngo ino hano turi hano tugakore cyakagira dukora aka danse ariko turi kugira ngo dukora aka nahagurutse nanjye ngaho ariko uraza kugarukura beshyira ubusa yakamwara kuyanga gume hamwe ni ibintu byamujabutse mu kabyara mujye mwihangana byo tuba tumukoreshamo ni gutya nyine tuba dukora uyu munsi nashatse ko dukora ikiganiro mu byukuri ntago ndibuze gukatinga ngo ibyo bintu byo kuvanga umbaze nkatingemo gato cyane ngo nkuri ikiganiro ngo nyuma yaho gato ngo yakangongera ngagaruke ngagire gute niyo mpamvu muri kuna turimo turakora byageza hagati ngakomeza ngakora ariko nkagiye ngakomeza nkabaganirizamo gato cyane kugira ngo tugire gute kugira ngo mubashe kubona yakamwana uburyo yimereye yakamwana uko kwiyimereye ariko umunsi kwaje tinerejeje kuba tugira ngo tubashe kuganira ku ngingo ivuga ati yakamwana mu byukuri ubuzima bwa yakamwana muri imisa bayi hate nyuma yuko arasama hirwe menshi cyane yo kubasha yo kuvuga ngo agiye hanze ngabunzira zo kujya muri America gutya na gutya gukira gutya gukira na gutya ariko byose mbasha kuvuga ati yibuze kuza kubimuganiza mu wazati ikintu kituma yakamwana burigi abura amariko kuyangaje muri America ni igiki ni iki naho njya muri byumushara byivugi ati ngiye rwose nkuko byaramwe ngiye ikintu mbura nakantu ka discipline ngirageza kumubaza ku kintu mwabashije kubona mu minsi yashize cyase mwashije kubona mu myaka ya kera yakamwana mu gitangira kumumenya akora ikintu bita ngo ubukwe yarafite ubukwe bw'umuntu bita ngo keza igikwe cya keza nagira ngo nkimubazeho gato numva ukuntu kimeze arambwira ati buriya rero ati byagenze gute mwoka byaramwe ariko atazva wagira ngo ni umuntu nteranyisha se nabantu ngize gutya nkagongana nkakubitanishamo gutya oya ibyo ntago ariko ngiye mbambigamije agomba ngira ngo twiganire mwoka byaramwe ntazagira umuntu ubyumva nabi cyase ubifata nabi ngo nuko namuvuzeho ngo nuko byagenze gute reka mwoka byaramwe ntago nyemba ashaka kugonganisha abantu kuko mba ngira ngo abwo abantu tugire gute tuganire tugira ukuntu tuganira dutere story mu byukuri mwashe kumenya ubuzima umuntu yabaye mujya mwamaze kumva ku buryo yabanyaga na Vidi Frank mwamaze kumva uburyo yabanagamo na Nasia yakamwe dusoze gato ngo dusoze ngana n'abantu baba ariko ngo dusoze gato ikiganiro nta kibazo ariko yaratugereye ahantu gato kutwa ku gitamaduni aho karimbo tukabyinwa gato cyane Kutenene divanga kumutima kondu musoda nimba nawe wiyumvamo kuru musoda kabufite karacini kove na para tuzaguca mande turashe goma ntangiza ngo agiye kujyamo kaka boro kagucya kayo kayo ikizi akano kagucya
Nagize ngo uje ugashiramo. Nyarudindiri se ko nubwo ya nyarudindiri mu musirikare. Sikaze ko nambara amapeta gutya. Birabyo mubajije nge se ndu mujije nka banyarudindi. Ko buri yambara amapeta. Birabyo mubadive nge ngo banyarudindi. Ese nibyo mubadive. Nyarudindiri ni musirikare wahe. Ubwo kana kano rero. Mu nyarudindiri umuntu utazi no gufunga kaguru. Eh. Cyo bita behind turn. Kangaro kolo. Eh. Kwetonika. Sinarugindi musivire huri anje wara. Siko mubise kara kanu kagutya uri kumva ndavuga ati ndategereza ko ka kanu buza ugakubita ndaheba. Ya. Eri ganya abantu bafite amapeta ngize ngo abantu bose bafite amapeta babyina bakubita kariya kana ariko mwoka byaramwe. Ndabakunda cyane bakunzi bo kumurava mu byukuri cyane bagira ngo tugire gute dukore ikiganiro kiryoshye kandi ikiganiro kigira gute kibasa kubashimisha hamwe na mukajya wite mukasha kwishima Imana igikomeza abantu mushaka tusangire mukore subscribe niba utaragikora kora subscribe tubafite plan nyinshi cyane kuri no platform yacu y'umurava news kugira ngo byibuze mubashe kujya mugira gute mashe kujya mwishima mashe kujya mubona ibiganiro bigiye bitandukanye dufite gahunda ya anniversaire dufitiye yakamwana yagize anniversaire ku itariki yashize ariko yaboneka ngo anniversaire tubashe kuyifeta ariko dufite gahunda ko tugomba kuzayifeta tuzanayibereka neza zinaza ko bizagira gute bizagenda neza cyane gatanu kuri gatanu Metre Nzovu ari mu bantu batwerereye tukaba dufite groupe Metre Nzovu ari mu bantu batwerereye Aisha ari mu bantu batwerereye ndetse n'abandi bagiye batandukanye tujya dukunda gukorana twese muri team twese ahangaha bari mu bantu benshi bagize gute bagiye batwerera muri anniversaire ya kamwana Dori Mbogo yaratwerereye umuntu wita Joyeuse yaratwerereye umuntu bita Mama wa Pampe yaratwerereye Chris mu Chris cameraman wacu yaratwe nange naratwerereye Mabuja wacu yaratwe Anniversaire za barakasa mutwe ndakurahiye. Ndabarahiye keki zaba yanditseho ngo Joyeuse anniversaire tujya kamwana. Gaye nguko. Sare bakunzi bo kumurava mukore subscribe ubundi ibintu byose ugiye gute bijye bigenda neza cyane gatanu kuri gatanu. Yendwa T-Bless. Butaburi imigozi muhambira. Wewe bakwita ngo iki? Byandike muri comment. Imana duhana umugisha. Ciao.